Ni hasingizwe imana se umwami wacu Yesu Kristo. Inyigisho iduhamagarira gusingiza data na mwana na roho mutagatifu. Bavandimwe. Roho mutagatifu yahaye kiliziya ye ingabire zinyuranye. Muri izo ngabire harimo iyo gusingiza. Gusingiza data na mwana na roho mutagatifu. Iyo ngabire kiliziya yarayakiriye, kiliziya yose yarayakiriye. Niyo mpamvu mu masengesho avugwa na kiliziya cyangwa buri mukristu ku buryo bwihariye, hari amasengesho amwe umuntu yakwita ibisingizo rwose bizima. Urugero, kubaho Imana data na mwana na roho mutagatifu nkuko bisanzwe iteka bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Urundi, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu ni nyagasani Imana umutegetsi w'ingabo. Ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe, nahabwa impundu mu ijuru. Hasingizwe uje mu izina rya nyagasani, nahabwa impundu mu ijuru. Urundi rugero, Imana nisingizwe mu ijuru. Icyo gisingizo duhora turirimba mu misa cyangwa tuvuga. Ninde rero wavuga muri kiliziya yacu Gatolika ngo ese ibyo by'ibisingizo byo ni ibiki? Hari abantu bihangishije ngo ibintu byo gusingiza gusingiza, barasingiza barasingiza iki? None se ayo masengesho nayo uwo muntu azayakura muri kiliziya ra? Cyangwa se indirimbo ya Bikira Mariya ivugwa kenshi, ni urugero rwa kane, ariko yo ntabwo ivugwa na bose, ntabwo isubirwamo na bose. Ariko muri rusange izi ngero eshatu tumaze gutanga, umukristu wese Gatolika muri rusange ibyo bisingiza arabikora. Ibisingizo rero ni ingabire rwose ya kiliziya. Gusingiza ni ingabire roho mutagatifu yahaye buri mukristu wese, ndetse buri mukristu wese arabikora. Ariko hariho ababikora babizi ko barimo basingiza koko, hariho n'ababikora bumva nyine ari ugusenga bisanzwe nk'uko basenga bavuga n'andi masengesho. Umutima wabo, icyifuzo cyabo, intego yabo atari gusingiza ubwabyo nyirizina. Turagira ngo rero nyuma y'inyigisho buri wese igihe avuga ayo masengesho ajye yibuka ko ari ibisingizo arimo akora, abizirikane kandi abiture nk'ibisingizo koko. Ariko cyane cyane nawe yinjirwemo kurushaho niyo ngabire yo gusingiza, kuko roho mutagatifu yahawe wo gusingiza akeneye gukorera ku rurimi rwe, gukorera mu mutima we, gukorera mu ngingo ze. Ariya masengesho atatu twatanzeho urugero cyangwa biriya bisingizo bitatu ni roho mutagatifu wabyigishije kiliziya. Kuva icyo gihe ntabwo yaretse gukomeza
kuvugira mu mutima wa Kiliziya ahibwiriza ibisingizo nkuko mutagatifu Pahuro nyine haraho avuga ati ntimukabe rero abapfu ahubwo mwihatire kumenya icyo nyagasani ashaka ntimugasindishwe na divayi kuko byabatera kwifata nabi ahubwo nimwuzure roho mutagatifu nimufatanye kuvuga zaburi ibisingizo n'indirimbo mubwirijwe na roho mutagatifu muririmbe mwogeze muririmbe mwogeze nyagasani n'umutima wanyu wose igihe cyose no muri byose mushimire Imana Data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Abanyefezi 5 murongo wa 17 kugera kwa 20 roho mutagatifu rero uwo nguwo Pawuli ntumwa tubwira kuzura iyo atwuzuye byanze bikunze ibisingizo bye bituzamo nkuko umuntu wuzuye roho mbi yuzura ibitutsi agatangira gatuka Data na Mwana na Roho Mutagatifu ari mu byo akora cyangwa avuga cyangwa se agatuka n'abandi bantu bacungujwe amaraso ya Kristo ni nako umuntu wuzuye roho mutagatifu yuzura ibisingizo agasingiza Data agasingiza Yesu agasingiza roho mutagatifu akarata ubwiza ubuhangare nguko rero uko roho mutagatifu ashaka gukorera mu buzima bwa buri wese buri mu Kristo wese ni ngombwa rero ko buri wese yumva ko gusingiza ari ibye atari iby'abakarisimatike gusa cyangwa se abari mwivugururwa muri roho mutagatifu ahubwo ari ingabire yahawe Kiliziya yose buri mukristo wese agomba gushingiza kuzura roho mutagatifu agashingiza akaturijwa agashingiza tega ibyiza ibisingizo rero bifite imbaraga iyo roho mutagatifu agusendereye ukazamura ibisingizo umuntu yavuga ati isi hinda umushyitsi maze ijuru rigahabwa ikuzo isi ndavuga isi y'inabi isi y'ubugome isi y'ingeso mbi iyo si hinda umushyitsi ingeso mbi iminyururu yayo igacikagurika iminyururu y'agahinda yo kwiheba iminyururu y'umujinya maze akanyamuneza ibyishimo n'urukundo bikazamuka mu mutima roho mutagatifu akarushaho kwisanzura mu buzima bw'abo bantu bahanitse ibisingizo maze akabahindura nk'abana barimo kwitetera iryo banga ntiwaryumva utaryinjiyemo hari abantu rero bumva ko gusingiza ari ukwihangishaho cyangwa guhangwaho niba utari ubizi nagira ngo nkubwire ko kimwe mu bintu shitani idashobora gukora itanashoboye ari ugusingiza icyayo ni ugutukana icyayo ni ugusebanya icyayo ni ugusenya icyayo ni agahinda umujinya ubugome ibyo byose ibisingizo bisenyagura muri roho ya muntu kubw'ububasha bwa roho mutagatifu ibyo byose nibyo bya shitani abasingiza baba barimo bakira roho mutagatifu kandi bamusesekaza no ku bandi
batabizi. Ibisingizo birakiza mu izina rya Yesu. Ibisingizo birahumuriza. Ibisingizo bitanga imbaraga birakomeza. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu. Imana nisingizwe mu ijuru. Muri makeya rero reka turagerageze gusobanura akamaro k'ibisingizo hanyuma tubifashijwemo na Roho Mutagatifu n'amasengesho y'umubyeyi Bikira Mariya. Dushobora no kubyigisha abashaka kujya babikora mu rugendo rwabo bakurikiye Yesu Kristo wapfuye akazuka. Ibisingizo ni isengesho rya Yesu Kristo. Nyagasani Yesu Kristo iyo yasengaga, Yesu w'i Nazareti iyo yasengaga, arangamiye se, icyo cyari ukumusingiza cya mbere. Twafata ingero ebyiri. Muri Luka 10:21. Ako kanya Yesu ahimbazwa na Roho Mutagatifu. Maze aravuga ati, "Dawe, mutegetsi w'ijuru neza, ngushimiye ko ibyo wabisha abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi." Yesu arasingiza se. Ko yahishuriye abaciye bugufi amabanga y'ingoma y'ijuru. Cyangwa se kwa Matayo 11:25 hahuye na hariya kwa Luka. Icyo gihe Yesu yungamo ati, "Dawe, mutegetsi w'ijuru ni, ngushimiye ko ibyo wabisha abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi." Singizwa dawe ko ibyo wabihishuriye abaciye bugufi. Shimirwa dawe ko ibyo wabihishuriye abaciye bugufi. Ndagushimira, ndagusingiza dawe ko ibyo wabihishuriye abaciye bugufi, ukabihisha abanyabwenge n'abahanga. Igisingizo cya Yesu. Ahandi na none ni muri Yohani 17, aho Yesu arangamira se maze akamuhunda ibisingizo mu kiganiro bagiranye. None ubu dawe. Dawe, igihe kiregeze, heshe ikuzo umwana wawe kugira ngo umwana wawe nawe aguheshe ikuzo. Nk'uko wamuhaye ububasha ku kiremwa cyose, ugira ngo wabamuhaye bose abahe ubugingo bw'iteka. Isengesho rya mbere riri muri Yesu Kristo, icyo yifuza cya mbere ni ikuzo rya se. Igisingizo cya se, ishimo rya se mbere y'ibindi byo.
Icyo nshaka nuko data ahabwe ikuzo. Icyo nshaka nuko data asingizwe. Icyo data nuko nshaka nuko data ashimirwa. Ibisingizo ni isengesho rya Bikira Mariya. Muri Luka rimwe umurongo kwa 46 kugera kwa 50 aho batubwira bati nuko Mariya na waravuga ati umutima wanjye urashingiza nyagasani umutima babikira Mariya wuzuye ibisingizo bya data na mwana na roho mutagatifu na wema kumusingiza ubereyeho kumusingiza singizwa dawe singizwa Yesu singizwa roho mutagatifu gusingiza ni isengesho ry'abatagatifu n'abamarayika nkuko nyine hariya muri Isaya 6:3 aho bati nyir'ubutagatifu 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 abatagatifu bose icyo baza ubuzima bwabo ni ugusingiza data na mwana na roho mutagatifu iteka ryose buzuye akanyamuneza muri makeya rero gusingiza isengesho risingiza ni isengesho rya Yesu ni isengesho rya Bikira Mariya ni isengesho ry'abamarayika n'abatagatifu ni ukuvuga ko iyo umuntu yinjiye mu bisingizo mu by'ukuri aba ahagaze ku isi ariko yibereye mu ijuru pe gufatanya n'abamarayika n'abatagatifu nk'uko mbese mbere yo kuvuga nyir'ubutagatifu cyangwa kuyiririmba twifatanyije n'abamarayika n'abatagatifu isengesho ryose risingiza nuko riteye umuntu aba yibereye mu ijuru asingiza data na mwana ari umutagatifu atangarira ububasha bwabo urukundo rwabo ikuzo ryabo none akabinyuza mu magambo hari igihe umuntu yabikora acecetse ibyo byitwa gushengerera ariko noneho gusingiza ni ugushengerera mu magambo nyir'ubutagatifu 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 uvuga muri abo batagatifu ni nyine twavugamo Pawulo intumwa mu Banyefezi 1:3 nihasingizwe Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo dufite ahantu henshi agenda avuga ibyo kubasingiza cyangwa se hariya twasomye manya Efezi 5 ni isengesho rero ry'ibisingizo si ururimi gusa rukora ahubwo n'umubiri wose n'ingingo zose ibyo wisanga mu ibaruwa mu gitabo cya kabiri cya Samweli 6:14 aho umwami Dawudi yasingiza guhoraho ubwo niko Dawudi yiyerekaga imbere y'uhoraho n'imbaraga ze zose kandi yarakenyeye n'agatambaro kaboshye muri hariri umwami Dawudi asingiza n'imbaraga ze zose yijugunya imbere y'uhoraho ataraka ntabwo ari ukuvuga gusa gutarakira urwo rukundo iryo kuzo igisingizo n'ubuzima bwacu bwose bwitera hejuru kugira ngo butake data na mwana na roho mutagatifu ahandi hatwereka uburyo bwo gusingiza bijyana n'umubiri wose maze bikabagayura umutima wiwerekeza hejuru ni muri Zaburi ya 63:62 mu duku umurongo wa mbere wa 4 kugera ku wa 6
Umurongo wa kane kugera ku wa gatandatu. Koko nzahora ngusingiza igihe cyose nkiriho. Izina ryawe nditegera mu maboko nkwiyambaza. Nzamera nk'umuntu wahaze ibinure n'imisokoro. Ibitwenge bimbora ku munwa kubera ibyishimo. Maze ndirimbe nezerewe kubera ibisingizo byawe. Ibyo ntabwo ari amagambo. Iyo Roho Mutagatifu amaze kwinjira mu buzima bw'umuntu, akabagayura umutima we, agatangira agasingiza, aragenda wese atyo. Ibitwenge bikamwuzura, ibyishimo bikamusendera. Ahandi rero batubwira iby'ibisingizo, wareba Zaburi y'ijana mirongo itatu n'umunani, Zaburi y'ijana mirongo ine na gatandatu. Ubwo Zaburi ijana na mirongo itatu n'umunani, mudukubo ijana na mirongo itatu na karindwi, Zaburi ijana na mirongo ine na gatandatu, mudukubo ijana na mirongo ine na gatanu, Zaburi ijana na mirongo ine na karindwi, mudukubo ijana na mirongo ine na gatandatu n'ijana na mirongo ine na karindwi. Iyo Zaburi ya nyuma twayivugaho kuko we agira ati: nimuhanikire Uhoraho indirimbo imushimagiza, mucurangire Imana yacu murya w'inanga. Guhanika ntibihagije kuvuga, ni uguhanika. Na ijana na mirongo ine n'umunani, nimusingize Uhoraho mu ijuru, nimumusingize mwese abatuye hejuru y'ibicu, nimumusingize abamarayika be mwese, namwe ngabo ze mwese, nimumusingize. Akomeza, nimumusingize, nimumusingize. Babana batatu muri Danieli gatatu, ibisingizo byabo, ibisingizo. Silasi na Pahuro mu byakozwe n'umutwe wa cumi na gatandatu, ibisingizo byabo mu buroko byabukinguye. Ibisingizo rero birabohora, ibisingizo birahindura, ibisingizo birahumuriza, kuko bikingurira ubuzima bw'umuntu amarembo, bikingurira Roho Mutagatifu amarembo mu buzima bw'umuntu, bityo akinjiramo yisanzuye, akabagayura ibintu byose bibangamiye urukundo rwe, maze akagenda yomora yomora, atanga ibyishimo, atanga amahoro, atanga urukundo. Ni byiza rero gusingiza igihe cyose, gusingiza kenshi. Nubikora Roho Mutagatifu bizamunyura, kandi nawe azarushaho kukunyuza mu nzira Yesu ashaka. Singiza Data, singiza Mwana, singiza Roho Mutagatifu, wisunze Bikira Mariya n'abatagatifu bose. Dore rero uko bikorwa muri make. Icya mbere twavuga ni uko isengesho ry'ibisingizo ari igikorwa cya Roho Mutagatifu. Wa Roho Mutagatifu ku munsi wa Pentekosti wamanukiye ku ntumwa. Mu mutwe wa kabiri w'igitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa barabitubwiye. Maze ibisingizo bikava mu kanwa kabo kugeza igihe abari aho bose babyumvise. Roho Mutagatifu aza muri twe azanye ibisingizo. Ati: bose bari bumiwe bagatangara babazanya bati: ibi birashaka kuvuga iki? Batangajwe n'ibisingizo. Hmm?
titweze turabumva bamamaza mu ndimi zacu bwite ibitangaza by'Imana. Gusingiza no kwamamaza ibitangaza by'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Hahirwa rero abantu bahanika ibisingizo. Uko rero bikorwa ni ugutega amatwi Roho Mutagatifu nta kindi. Ntabwo ugomba kugira ibyo wihangisha aho wowe ubwawe. Nta nubwo ugomba gutanga ibitekerezo byawe. Si ibyiyumviro byawe. Ahubwo ni ibyo Roho Mutagatifu agenda guha. Wowe utega amatwi gusa. Hasigaye ukavuga ibyo wumva ko ibitekerezo bikujemo. Niba twavuga gutyo tubyise ibitekerezo. Roho Mutagatifu avugira mu bantu. Kuko twaramuhawe tubatizwa, twaramuhawe dukomezwa. Igihe cyose tumusabye Data mu izina rya Yesu aramuduha. Igihe cyose tumusabye Yesu aramuduha. Igihe duhamagaye Roho Mutagatifu araza. Kubera ikimenyetso cye twashyizweho. Aravuga rero muri twe Roho Mutagatifu. Tega amatwi Roho Mutagatifu. Uzamwumva. Azakubwira igitekerezo kitari kikurimo. Azakubwira ijambo utaruzi. Azagushyiramo igitekerezo gishya, ijambo rishya. Ibyo ngibyo aba ari byo uzaheraho utangarira ibitangaza bya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Hari igihe rero umuntu ashobora kuba atuje ategereje ikintu cyamuzamo. Noneho hakaba haza mu myumvire ye muri uko guceceka kwe nk'ijambo rimwe gusa. Urugero ubute cyangwa se ubunebwe. Niba Roho Mutagatifu akubwiye ngo ubunebwe kandi uri mu bisingizo, ibyo bisobanura iki? Umwanzuro wawe ni uwuhe? Ijambo ubute ushobora kuriheraho usingiza Data na Mwana na Roho Mutagatifu ku buryo bunyuranye. Urugero, singizwa dawe kuko wankijije ubute, kubera ko ndinda ubute, kubera ko nkingira ubunebwe. Singizwa dawe. Singizwa dawe kubera abantu bose wakijije kuba banebwe. Singizwa dawe. Singizwa Yesu kubera ko utigeze ugira ubunebwe mu buzima bwawe bwose. Singizwa Yesu. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Roho Mutagatifu kubera ko aho uri hataba ubunebwe. Singizwa Mana Roho Mutagatifu. Urumva mu by'ukuri ko umuntu yahera kuri icyo gitekerezo Roho Mutagatifu aba agushyizemo akavuga ibintu byinshi. Kandi ibyo bindi noneho wemera kuvuga iyo utangiye kuvuga niwe noneho ukuyobora ku buryo utazi. Nkuko Yesu yabwiraga Nikodemo ati muri Yohani 4 ni Yohani 4 Yohani 3 ati ntutangazwe nuko nkubwiye ngo ugomba kongera kuvuka ubwa kabiri. Umuyaga uhuha werekeza aho ushaka ukawumva uhuha ariko ntumenye aho uturuka cyangwa aho werekeza. Nguko uko bimerera umuntu wese wavutse kuri Roho. Twavutse kuri Roho rero aho ni muri Yohani 3 umurongo wa 8 umurongo wa 7 wa 8 n'uwa 8. Roho Mutagatifu ari muri twe. Cyano kuri niyo mpamvu avuga asenga abwira Imana Data ati aba. Ntugomba rero kubishidikanyaho. Roho Mutagatifu ari muri wowe. Niyo mpamvu ashobora gufata ijambo mu mutima wawe akagira icyo akubwira. Ugomba ibyo kubyemera. Nemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo.
ubwo rero n'uburyo bwo gutega amatwi hanyuma icyo wumvise ukagihera usingiza ubundi gusingiza rero nyako ntugukoresha nyine ijambo iyo nshinga gusingiza kandi ukayikoresha kabiri ugitangira ugatanga igisingizo cyawe hanyuma ukongera ukabikurikirizaho nk'ibyo umuntu yakwita inyikirizo buri igisingizo nyacyo kigira intero n'inyikirizo urugero singizwa nyagasani Yezu kubera kuri hano kandi ukabudukunda singizwa nyagasani Yezu urumva mu by'ukuri ijambo singizwa nyagasani Yezu ryatangiye kandi rirashoje iryo rero urangirije uvuga ati singizwa nyagasani Yezu iyo uri kumwe n'abandi nabo babisubiramo iyo uri wenyine ubwo nyine ibyo biba bihagije ibyo aribo byose rero icyangombwa mu gisingizo ni iyo nyikiriza isosi niba twavuga gutyo ari nayo abo musengana baheraho basubiramo ariko igihe cyose ibirimo no mu ntangiro ku buryo ubwo aribwo bwose urugero rw'igisingizo nyagasani Yezu ndagusingiriza kuri umukiza singizwa nyagasani Yezu ubwo nyine n'abandi abo murimo gusengana bakaba baravuze bati singizwa nyagasani Yezu ari ubivuze yateze amaboko ari ubivuze yiterera ijuru ibyo byose ni byiza twarabohowe ingingo zacu ntizikabohwe igihe turimo dusingiza uwaduhanze akadusukuza amaraso ya Kristo uko bikorwa rero mwaba muri kumwe n'abandi cyangwa muri we mwenyine nubwo buryo tumaze kuvuga uko umuntu atega amatwi uko umuntu yumva icyo Roho Mutagatifu avuga bimwe rero mu bintu bibuza abantu gusingiza harimo isoni n'ubwoba ariko se njyewe ubu ni ntangira kuvuga gutya abandi baranseka bati yewe buriya we ntazi gusingiza buriya we ariko se igihe usingiza ujye umenya ko uri imbere ya so wo mu ijuru imbere ya Yezu Kristu na Roho Mutagatifu abandi ujye umera nk'aho badahari ubundi umenye ko icyo Roho Mutagatifu akuvugiyemo atari icyawe kuko icyo gisingizo kivugiwe mu mutima wawe ugomba kugisohora ku rurimi rwawe kugira ngo kibohore roho z'abandi kitaretse n'iyawe ntugomba rero kugira ubwoba ugomba kubukira mu izina rya Yezu maze ururimi rwawe rukagobodoka kuko Roho Mutagatifu aravuga aza kutuvugiramo nta muntu ugomba kujunjama kandi yarahawe Roho Mutagatifu Roho Mutagatifu adukiza kujunjama bavandimwe sinshaka ko mubinjije mu byerekeye ingabire za roho mwibuke ko igihe mwari mutarayoboka Imana mwagendaga mutwawe n'ibigirwamana bijunjamye niyo mpamvu mbamenyesha ko nta ubwirizwa na roho w'Imana ngo agira ati Yezu arakaba ikivume nkuko nta wavuga ngo Yezu ni nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti umutwe wa 12 umurongo wa 1 kugera ku wa 3 Roho Mutagatifu rirakeneye kukujunjamura kugukiza ubujunjame maze ukaturijwe na ugasingiza niba kandi wabuze n'ibisingizo uzavuga uti nyagasani Yezu ndagusingiriza ko njyewe ntazi gusingiza singizwa nyagasani Yezu nicyo kizaba ari igisingizo kandi gikomeye cyane
umuntu nashobora gusingiza ari wenyine yatuyijwe agasingiza se wo mu ijuru agasingiza Yesu Kristo agasingiza Roho Mutagatifu cyangwa umwe muri abo cyangwa bose icyarimwe cyangwa uko Roho Mutagatifu yabimubwiriza kose Shora kubyuka ukahandika ibisingizo ibisingizo kandi hashobora usibye amajwi ashobora gukoreshwa n'indirimbo kimwe n'imbyino n'iki byose gutaraka ibyo byose urabyemerewe aho bari uri hose kandi bizanyura data na mwana na roho mutagatifu ariko nyamara hari no gusingizanya n'abandi gusingiza mwitsinda ibyo rero muri rusange uko bimenyerewe muri rusange bishobora gukorwa ku buryo bubiri abantu bashobora guhita mu bwo bakoresha twumva ko icyangombwa ari uko Roho Mutagatifu ayobora aduha gahunda sitwe tuyumuha ariko rero Roho Mutagatifu ashobora no gutanga ingabire ya gahunda kugira ngo arusheho gufasha abantu bahuriye hamwe basenga niyo mpamvu abantu bashobora kuvuga bati turakurikiza iyi gahunda turasingiza data buri wese bitewe n'ibyo Roho Mutagatifu ari mubwire kuri data niturangiza dusingize Yesu Kristo wadupfiriye akazuka niturangiza dusingize Roho Mutagatifu abantu bashobora gukora batyo nkuko bashobora kuvuga bati igisingizo kikuzamo cyose kivuga turikiriza badashyizeho gahunda yo kuvuga ngo ni data ubu ngubu mukanya ni mwana mukanya ni Yesu igisingizo icyo ari cyo cyose ikikuzamo ugihanike maze abandi bikirize kuko icyangombwa ntabwo ari iyo gahunda ntabwo icyangombwa ni urukundo ariko niyo gahunda ntacyo yishe muri gahunda za Roho Mutagatifu abantu rero nanone bashobora gusingiza igihe umwe asingiza abandi bagaceceka bakikiriza cyangwa se bishobora kugira igihe bose bakarekurira ibisingizo byabo rimwe ntawe ugomba kuhagera ngo bavuge ngo cya ngo mbega kajagari cy'ibingibi iyo ni imisengere nyabaki abantu bakajya hariya bagasakuje bagasakuriza icyarimwe ngo barimo barasenga erega si wowe basenga niba ari wowe basenga bacecekeshe kuko ntarimo kubumva ariko se Yesu yakubwiye ko atabumvara yakubwiye ko atabumva niyo mpamvu mu by'ukuri Roho Mutagatifu yagombye no kuduha ingabire yo kwicisha bugufi muri uko gusingiza kuko hari abantu biha guhinyura ibisingizo abantu biriya se ngo ni ibiki ngo ni akajagari gusa ibyo bisingizo si wowe bigenewe urabyita akajagari kubera iki Yesu ahubwo wasabye uwo Roho Mutagatifu akaguha ingabire yo kubishishosaho kandi ko gushishoza atari umunsi umwe ko ari ibintu by'urugendo ahubwo kugira ngo utangire uvuga amagambo ashobora kuba atari ukuri abana rero b'Imana Data igihe bateranye bashobora kwikinagura imbere ya se bagasakuriza icyarimwe cyangwa se ibyo ni uburenganzira bwa ibyo ntibizabuza umubyeyi kwishimira abana be bapfa kubikorana urukundo n'ubwigenge ye muri ubwo buryo bwo gusingiza nanone tuvuga ibyo ngibyo hari igihe ashobora no kuvuga ibintu bitumvikana kuvugwa ibintu bitumvikana hari abantu ubundi nyagasani Yesu Kristo yaduhamagariye kuba nk'abana batoya kandi muzi ko hari abana batoya batazi kuvuga ngo umuntu yumve icyo bavuga bakidamangira gusa
ariko ikintu gitangaza n'urukundo babikorana nta muntu uvuga ngo ngo muri yarimo uradutuka bitewe n'ukuntu aba bana bavugana urukundo baseka ku buryo bishimisha umubyeyi kandi atumvise icyo bavuga nyamara ariko Yesu Kristo we arenze ubuhanga bwe burenze imyumvire yacu niyo mpamvu mu gihe cy'ibisingizo abantu bashobora kwitetera bakavuga n'ururimi ubwabo batumva rwaba urwo ubwabo bashatse kuvuga cyangwa urwo bahawe na Roho Mutagatifu ku buryo bw'agatangaza ubwo nabwo ni uburyo bwo gusingiza nta ugomba kumva aho abantu bateranye ngo hagire umuntu utangira avuga nyine uko kuntu kutumvikana ngo umuntu atangire yuzure isesemi ariko zabiriya byo ni ibiki ayo magambo si wo wagenewe reka Yesu yange cyangwa Data cyangwa Roho Mutagatifu ariko wowe ntufite uburenganzira bwo kuvuga ngo uwo mwana utetera se ngo nazibe ibisingizo rero bikorewe mu itsinda bishobora kubonekamo ibyo byose abantu bakaririmba bakabyina bagahamiriza bakitakuma bakitetera kuri ubwo buryo nk'abana bari imbere ya se ibyo byose bituma abantu bagira ibyishimo by'uko ari abana ba Data bakuzura akanyamuneza bakarushaho kumva ko ari abavandimwe ni igikorwa cya Roho Mutagatifu muri Kiliziya kandi nuko byatangiye ku munsi wa Pentekosite umuntu arashobora nawe igihe ari wenyine kuvuga ibisingizo nk'ibyo igihe rero abantu bahuye basingiriza hamwe ntabwo gusa batahira guhanika ibisingizo gutyo hari izindi gahunda zijyanye n'iryo sengesho ryo gusingiza muri ryo harimo ubuhanuzi mu by'ukuri navuga nti ibisingizo byose ni ubuhanuzi kuko ni Roho Mutagatifu ubishyira mu mitima y'abantu baba barimo basengeza si gahunda yabo bavuga ibyo bumva Roho Mutagatifu ababwira ariko hari n'igihe nyine baharira Roho Mutagatifu cyo kumwiyambaza no kumwamagara bakishyira imbere ye nk'abantu b'abakene baciye bugufi Roho Mutagatifu ashobora kubabwira ibintu binyuranye anyuze kuri bamwe muri bo akoresheje amashusho ashobora gushyira mu bwenge bwabo akoresheje ijambo ryo muri Bibiliya ashobora kubayoboraho hasigaye rero ibyo byose bigomba guhabwa igihe mu itsinda Roho Mutagatifu kandi atanga ingabire yo kugenda babishishoza kugira ngo se kibita byivangamo kuko nayo hari igihe bikora gusa umuntu wishyize muri Roho Mutagatifu agomba kumva ko icyase kibi cyose kigeraho kigatsinda mu izina rya Yesu hari n'igihe rero cyo gutega amatwi iryo jambo ari ijambo bateguye mbere ari ijambo bahawe ako kanya Yesu Kristo akababwira akabigisha hari n'igihe cyo gutega amatwi inyigisho ubwayo yateguwe n'umwe muri bo bitewe n'ibyo Roho Mutagatifu agenda ababwira hari igihe cyo kwisunga Bikira Mariya no kumwitura kugira ngo bafashe kuyoborwa na Roho Mutagatifu nkawe ibyo Roho Mutagatifu byose agenda abwiriza abantu bahuye mu izina rya Yesu bishobora gukorwa abo bantu kandi bagomba baratumwa kugira ngo ubwabo bahinduke igisingizo aho kujya ku abantu babi imbere ya bagenzi babo ahubwo abababonye basingize Data basingize mwana basingize Roho Mutagatifu higira rero umuntu uvuga ngo ntazi gusingiza ko gusingiza si wowe ubikora reka Roho Mutagatifu abikwigisha gusingiza rero bitandukanye no gusaba nukurata
n'ugutangarira ubwiza n'ugushengerera ubwiza mu magambo. Ntabwo umuntu agomba kuba ari mu isengesho ryo gusingiza ngo avuge ngo nyagasani Yesu turagusaba ngo turengere, singizwa Yesu. Oya, isengesho ryo gusaba iyo abantu bahuriye gutyo mu itsinda basenga barigenera igihe cyabyo, kuko nubwo baba ariho nk'abamarayika muri icyo gihe ntibagomba kwiyibagiza ubukene bwa kiliziya ari nayo yabo. Niyo mpamvu bari igihe cyo gutura basabira, gutura isengesho ry'ibisabisho kiliziya igihe cyose iha agaciro karyo. Ariko nyine icyo gihe cyo kwitarakira, icyo gihe cyo kwikirira ibikomere byabo nabo imbere y'ubwiza bwa Data na Bwana n'Roho Mutagatifu bakigezemo. Aho hantu rero umukristo wese yagombye kugira igihe cyo kwinjirayo. Koko, fata igihe rwose rimwe umare nibura iminota runaka ubwira Yesu uti singizwa Yesu Kristo wamfiriye ukazuka. Wongera uti singizwa Yesu Kristo wamfiriye ukazuka. Singizwa Yesu Kristo wamfiriye ukazuka. Ntacyo urimo kumusaba, urimo uramusingiriza impuhwe yakugiriye. Singizwa dawe, singizwa dawe, singizwa dawe, uri Imana y'igihangange, singizwa dawe, Yesu uri umukiza, singizwa nyagasani Yesu, Roho Mutagatifu ni wowe mbaraga zituyoboye, singizwa Roho Mutagatifu, singizwa Roho Mutagatifu. Hahirwa rero kano kanya abahawe iyo ngabire yo gusingiza. Kandi reka dusabe twisunze Bikira Mariya uwo Roho w'ibisingizo amanukire kubumvise ibibose, maze kuva none gusingiza byinjire mu buzima bwabo. Bakire iyo ngabire kandi bayikoreshe, bayitoze n'abandi. Singizwa, singizwa, singizwa dawe, singizwa Yesu, singizwa Roho Mutagatifu. Ngwino Roho wa Yesu, mu izina rya Yesu kuko amasengesho ya Bikira Mariya. Wowe buri mukristu gatolika wese, gusingiza nka Bikira Mariya, gusingiza nka Pawulo intumwa, gusingiza nka Yesu ubwe. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho wa Yesu, ngwino Roho wa Data, ngwino rukundo, ngwino byishimo, ngwino mahoro, ngwino Roho Mutagatifu. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Umutima utagira inenge wa Bikira Mariya, turengero turwaneho mu izina rya Yesu, maze udufashe guhinduka ibisingizo bizima bya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Hubahwe Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ubu n'iteka ryose.